Nama y'ubushize hari ibibazo mwambazaga nkabona nta bushobozi mfite bwo kubisubiza, ariko byiyongeyeho mpagaze imbere yanyu nk'umukuru w'umudugudu, urabyumva, nkaba ndi n'umwe ya perezida. Hari ibibazo mufite nk'iki, nk'urubyiruko, mugire muti: "Urubyiruko, urubyiruko." Nuko rero urubyiruko, ibyo bibazo mufite murabingezaho, mwabyumvise? Icyo kirumvikana? Nimumara kubingezaho, nanjye nkabakora ubuvugizi, urabyumva? Turagenda twakira umuntu umwe kuri buri umwe, namwe muhagarare urubyiruko, mukamuri n'urubyiruko, kugira ngo ibyo bibazo byanyu mufite nzabijyane kwa perezida. Icyo ni cyo rwose. Ubushize mwambajije ibibazo, kubisubiza birananira, ariko byari ngombwa. Namwe murabaza ibibazo bizajya kwa nde? Ah, mugire muti: "Kwa perezida." Icyo kiragize kiravivutse, mugire muti: "Kiravivutse." Kirabivutse. Bon, ikindi tugiye gukurikizaho rero, umuntu ku muntu, buri wese arajya ambwira ikibazo afite, murabyumva? Numara kumbwira ikibazo ufite, wabyumvise wa musore we? Ndabyumva. Ndagusubiza, cyangwa se nisanga gikomeye tuzakijyane kwa nde? Mugire muti: "Kwa Kwa perezida." perezida. Icyo kiravyivutse. Wowe. Murakoze muyobozi, rwose ikibazo nari mfite ntabwo kiragikomeye cyane. Ntabwo gikomeye cyane. Mbo nta kibazo wabaza, ariko turashaka bizajya kwa perezida. Icyo nabazaga ni inama mwashyize kwa kabiri, kugira kuba byiza mushyira kwa kane. Icyo nacyo ni ikibazo kizajya kwa perezida. Oya, hari undi ufite ikibazo? Yego, wowe. Niwe wabwira wowe, nyakubahwa mukuru w'intumwa ya perezida. Ndakumva. N'umukuru w'umudugudu wacu. Ubu koko igikombe cy'isi cya 2022 kizabera muri Katari, aho nimwazakitwereka mukadukorera ubuvugizi? Mbo icyo cyo cyagakunze, ariko keretse nihabanza kubaho wenda nk'imiryango nterankunga yazaza kudufasha ku kibazo cyo kubanza kuvura abantu bafite ubumuga bwo kutabona, hanyuma bakakuvura, tukazagera dute tukagufasha. Urumva aricyo kintu cyaba gishoboka. Mwese uko mubyumva ra? Niko bimeze. Urasubijwe. Niko bimeze. Bakabanza bakakuvura. Aha, bakabanza bakakuvura. Mbo hari undi ufite ikibazo twaniganye ijambo? Wowe. Murakoze bwana muyobozi, murakoze rwose uyu munsi mwaduteguriye, ariko njye nari mfite ikibazo. Oya, turagusubiza rwose. Nari mfite Nicyo ikibazo. mbere hano. Ariko ikibazo cyanjye nta nubwo gikomeye rwose. Ntabwo gikomeye rega. Oya, nisanga cyoroshye nanjye ndakigusubiza. Aricyo mbere Ikibazo yose. mfite rero, iwanjye noroye toni 16 z'imibu y'amanoferi. Toni 16 z'umwana busheri? Toni 16 z'imibu y'amanoferi. Ubwo ikibazo ni ikihe? Ikindi kiyongereyeho, noroye amasazi 3000. None ubwo ikibazo ubwo ni ikihe kirimo? Utangara, icyo navuga ni iki? Ikindi njyewe nifuzaga, nta hantu wenda icyo kibazo mukaba mwakinyegereza kwa perezida, mukaba wenda mwagira mukabona nk'umuntu ufite nk'inkoko n'amagi yazo, akaza nkamuguranira byose nkabimwihera, noneho akabinyihera, Wowe urashaka ngo akanyihera izo nkoko, njya nkamwera iyo mibu toni 16 n'amasazi 3000, akabyijyanira. Wowe urashaka ngo uzatange toni 16 z'imibu, hanyuma baguhe inkoko, wongere utange toni 4 z'amasazi, hanyuma baguhe amagi yazo? Ndabyumva, byo naba mpombye, ariko nakwemera nkabihara. Wabuhombye. Ahubwo nigenda uva ikintu bagufasha, bashaka kuvuga nka toni 16 za supanete n'ingunguru 24 za parufe. Numva aricyo cyashoboka. Ese mubyumva? Niko tubyumva. Kuko amasazi azanwa n'umunuko, toni 16 za parufe, urabyumva, na toni 24 za supanete, iyo mibu. Mwebwe siko mubyumva ra? Niko tubyumva rwose, muyobozi. Ndumva iki kibazo nakuri muri iyi nama. Niko ndumva nakundi twagisubiza. Niko mubyumva koko? Noneho urabyumva ute? Urabyumva ute? Ubu si none se supanete zirororoka? Supanete zirororoka, aho ukumva ko uzajyana toni 16 z'imibu, bakaguha toni 16 z'inkoko? None se nyine Ukumva ko uzajyana toni 3 z'amasazi, bakaguha amagi 3000? Guhomba byo nabyemeye, ariko supanete se ni gute? Use supanete ariko mwagiye mure Itonde, supanete imwe ihenze kurusha inkoko, parufe imwe, urabyumva neza, ihenze kurusha igi. Igisubizo ni icyo ngicyo. Nimba utabyumva, icyo kibazo cyo kukijyana kwa perezida nanone bizangora. Mwese uko mubyumva? Uko bimeze. Nanjye niko mbyumva. Ndumva nta kindi Umuyobozi we none. Ndumva nta kindi twakongeraho. Ibyo rero ndumva byose biri busabe kurangira bigenze neza. Ko mubyumva mwebwe? Papa, cya kijumba cyawe imbeba irakiriye. Cya kibazo cy'ikijumba nacyo kizajya kwa perezida. Ni ukubisokoza uko byogoshe.